ibyo bibaye ubunani ibintu bibaye inzagaye. Rero na sheri wanjye ntago dutwika, turakundana, ikibazo ni icyo. Hari umuntu waguhanuriye ngo uzakora ubukwe ngo hagati y'ukwezi kwa 5 no kwa 7. Yarambwiye ngo hari ikimenyetso cy'ibyiza. Arambwira ngo abonye ngo mu kwa 6 no mu kwa 7 hari ikimenyetso cy'ibyiza. Kuki atarafata umwanya ngo afate avuga ati wenda reka Vava mwambika impeta? Arega haracyari vuba, haracyari vuba ibyo byose. Cyari kare. Tunakwana ikigana avuze ko ukunda abasore babyibushye. Niyo mpamvu nicyo kintu wahishingiyeho. Oya ntago ari cyo nashingiyeho. Mbere nafite ibiro 121. Ubu ngubu mfite ibiro 95. Numva ni ibintu byo gushima Imana ahubwo cyane. Kimwe mu bintu bigabanya ibiro by'umugabo ni stress z'umugore. Bakunda kuvuga ko abasore b'i Kigali aragutereta ashaka kugira ngo muzaye mwiryamana nta kindi kintu agukuraho. Uyu musore wisanze ari cyo yashakaga wabigenza ute? Nakiyakira ndetse nakiyahura. Uriyakira ubuzima bugakomeza. Urumva ko ashobora kuba abigukoresha kandi akubeshya. Abakobwa bo mu cyaro twaragowe. Umukobwa wo mu mujyi kugira ngo umubwire ngo muryamane hari ukubwira tutampaye iriya vatiri ntuntere system wagisebewe. Naho twebwe kugura agafata ndagukunde mbonye umukunzi. Abaye ari cyo cyamuzanye nabyakira kuko mukunda. Ntago namenya ngo yazanywe n'iki. Bibaye nagira nte nabyakira kandi nkagahekera icyo nakabyari. Bava nabonye musomana muri video. Ndi umugore we byemewe n'amategeko ndetse n'imbere y'Imana. Niyo ntabwo bishoboka ko wasoma umuntu kuri mutararyamana. Nibyo bintu tuzi. Nubona ngusomye uzamenye ko ngukunda naributse. Nubona nkwemereye kuza muri gate uzamenye ko ngiye gusara. Abantu bavuze ngo nago muberanye. Ese undi ko kuyurebye wowe nawe. Arababivuze. Niko abantu bajya babivuga. Tabera naho mfa. Simbizi. Asubona atari icyuki cya dati. Sheri nta mitoma myinshi y'ibinyoma agira, niba kubwiye ngo aragukunda nibyo. Ngo wenda no muri Vava harimo amazi. Yego. Umve. Witegereje Vava uravuga ati uriya mwana ashobora kuba afite amazi rwose. Oya, igihe cyo nabonye nuko azi koga mu nyanja gusa. Nk'imbere ni sawa cyane. Nk'imbere. Uwo nkunda ni wowe, unifuza ni wowe. Mbere ya Dr. M hari abafana banjye bagira icyo bamfasha mu buzima ku muziki. Oya ariko mba nanafushye nesumva atari. Oya ubishatse nyine twabana kuko nkunda. Nkubwira ngo banambwiye ngo nimba hakabiza uzaza bivuge ku itangazamakuru. Ibintu mujya mukora mu cyumba mwenyine ntabwo ari ngombwa kwikorana n'abandi. Hari ibintu ukwiye gukorana n'umukunzi wawe mu cyumba cyabigenewe. Nibyo mukwiye gukorera hehe? Hanze. Iyo muri mu cyumba muri kubikora mu ibanga dukora iki? Ese sumaze kuba ko ari byo mukora mu ibanga abantu batareba. Imishinga yanjye na madamu wanjye biri cyari muri process. Mu minsi mike tuzabatamo akuncenke. Nande? Nabona umugore wanjye. Reka da. Yes, reka nongere mbahereze ikaze bakunzi ba Slim Jesus TV kandi nanjye mbasuza mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese. Murabizi hano we celebrate love, ikintu cya mbere duha agaciro n'urukundo. Umunsi wanga wangarukanye na couple ya Vava. Mikrofone iracanye. Okay. Ngarukanye na Vava n'umukunzi we tukaba tugiye kugenda tuganira utuntu duke tumwe na tumwe tugiye dutandukanye. Mumeze mute se? Turashima Imana cyane kabisa. Meze fresh. Umva. Iyo akavura kaguye ibintu bari amahoro cyane. Nubwo tutarabahinze. Sheri wanjye warabizi neza ibintu by'imvura arabisobanutse. Ndabizi. Vava. Umeze neza? Meze neza ndashima Imana. Wiyumva gute kuba umuntu usigaye utangiye kigana ko hakabanza akagira umuntu ubanza kukuvugira? Nabirenze ariko. Nabirenze. Hakuri mu minsi y'ibyishimo. Oya ngo aba ari umuntu udasanzwe. Ari abantu hano hanze bari kugira ngo muri gutwika. Wabibonye nawe.
Mana we na telefone zose nitaba zo hanze benshi niko babambwira hari abantu bo muri Amerika Mana Imana izabaha umugisha kandi nshimire na Yesu nyiri bihe byose niwe management mu buzima bw'umuntu igihe akiriho rero buriya aba yagiye atumenyekanisha mu bantu bagiye batandukanye aho rero yagiye amenyekanisha n'inshuti z'umumaro abantu bo muri Amerika abantu bagiye bantera inkunga ndetse n'abari kwitegura kuntera inkunga reka mbabwire ngo mbaye mbashimye cyane rero umunsi ku munsi baravuga ati rero Mana we ati uruhande rumwe tubona ari ugutwika urundi tubona ari byo ariko ikibazo nanone cyo kuvuga ngo ntuzi wabo nabyo bikaba intambara ati ikibazo cyo kutamenya ababyeyi biba ari intambara tubundi mwakabaye muza mutubwira yuko mwagiye buri wese azi umubyeyi wundi nyine nka buri icyo mvuga ariko ndabashimira cyane nge rero na sheri wanjye ntago dutwika turakundana ikibazo ni icyo icyo mubona ari ikibazo na Vava ni iki nicyo afite kimubera ikibazo ariko ntago dutwika kubera iki uhisha Vava iwanyu wowe ntabwo ari ukumuhisha mu rugo buri kintu cyose kigira plan yacyo ntabwo ibintu byose ari uguhubuka ngo uvuga ati ngo ngo twagiye ngo cyangwa se ngo kano kanya ndashaka ko tugenda oya ibintu byose buriya mu rugo rw'abantu hari ukuntu baba batwara ibintu byabo biba bisaba ko ibintu bigendera ku murongo hakaba process yo gusaba ukavuga ati hari umuntu n'uyu nguyu umukunzi wanjye ndashaka kuzamuzana igihe iki n'iki bakaguhereza uburenganzira bw'umunsi nabo bazaba bahari bari tayari hanyuma nkamwerekana nta kibazo gihari hanyuma se wowe ku giti cyawe wari wifuza basi wenda cyangwa wari wasaba Vava kuba we yakwereka iwabo twabiganiyeho mbere we ntabwo ajya gusaba ko wamwereka iwabo nibyo ngiye gutangira kumusaba nanjye uretse ejo nzabimusaba ejo agomba kuhagereka mbere mikoro gato Vava uramutse usanze uyu musore yarakubeshyaga wabyitwara mute urabyakira kuko buri muntu wese agira umugisha buri muntu wese agira umugisha we hari benshi bajya babana n'abagabo babo ugasanga nyine abagabo aho baba si iwabo yaramubeshye ko atari iwabo kuko muba mukundana urabyakira ariko njye ntago nakanga umuntu w'inshuti yanjye ngo nuko ahantu aba atari iwabo mbaye mukunda sinamwanga ngo nuko haba atari iwabo none se ubundi aho ngaho habaye ari iwabo uzi ngo bazagufasha mu rukundo rwe nawe uzi ngo bazabafasha mu rugo rwanyu wapi ugomba kwisimamira kuko haba ari iwabo haba atari iwabo ntago baba bazabafasha mu rugendo rwanyu rw'ubuzima mwe nimwe mu bantu bwanyu mukamenya ngo mwariye cyangwa ntimwariye mukamenya ngo mwaburaye cyangwa ntago mwaburaye mukamenya ngo turarya iki mukabitekerezaho muri babiri kuko iwanyu hakize iwanyu heza ntaho bihurira n'ubuzima bw'ubu ugiye kubana nawe Vava ubushize ubwo dukorana ikiganiro wigeze kumbwira uti hari umuntu waguhanuriye ngo uzakora ubukwe ngo hagati y'ukwezi kwa 5 no kwa 7 oya ntago yambwiye ubukwe yarambwiye ngo hari ikimenyetso cy'ibyiza ngo hari ikimenyetso cy'ibyiza ndi kumwe na Pastor Claude turi kuri hotel Teke yaravuye hanze arambwira ngo abonye ngo mu kwa 6 no mu kwa 7 hari ikimenyetso cy'ibyiza ariko hari ukuntu ngira abatera nkunga nk'ubu hari igihe nganira nka Marina kamuga ati hari ikintu nkwemereye hari nk'ukuntu ugira umuterankunga rwose wajya kubona ukabona akwemereye nk'ikintu kuko ngiye mu buzima bwanjye ndihera najyaga njya mu isoko nkirirwa nifashe ku gahanga nkareba abakobwa b'abasirimu bari kugereka inka b'abashikazi nyine bacuruza amafutu bakagera ku iterambere nkabona afashe nk'isakame avanyemo inote z'imituku ukabona aguze nk'ikimasa cyiza iwacu rero bakunda korora bakunda kugira business y'ibimasa kubera bashi twegeranye n'abashi iyo ucyoreye gutyo ukagishyira mu kiraro hari ababiha amashu ikimasa kikatirwa amashu bakuzuza uturiro
imitumba ibyatsi bigiye bitandukanye rero kiratunda cyane kikagera muri miliyoni n'igice mu bihumbi 800-900 warakiguze nka 350 cyangwa 380 gutyo rero icyo gihe nabonaga abo bakobwa biteje imbere bari kugura izo nka naravose mana umuntu agura inka gute koko nanjye n'Imana ntanjye umpa amafaranga nanjye nagura inka rero abantu bo hanze impamvu mbubaha ku buryo mba numva ngomba no kubategurira ibirukuri biri ibinyoma bikazira mu kanwa kanjye naramfashije naguze inka ya mbere yita Munezero ntawe n'aba diaspora ungu ufite inka yitwa Munezero niyo mpamvu rero mvuga ngo ibyiza nimba Imana ikintisha ubuzima ibyiza ngomba kugira gute igomba no kubintegurira rero ntago nzi icyo kimenyetso cy'ibyiza icyo ari cyo ntago yabwiye ko ari ubukwe ntago ubukwe ari cyo kintu kiza gusa umuntu ashobora kuguha ivatiri nk'iyi ni icyiza umuntu ashobora no kugushakira business runaka ni icyiza rero yambwiye ati mu kwa gatandatu ndi kubona hari ikimenyetso ubonye mu buzima bwawe cy'ibyiza nyuma yaho rero abandi bagiye bampanurira ubukwe ariko simba nizeye neza ko biri by'ijana ku ijana n'igihe abantu bavangirwa gihe bakampanurira ubukwe icyo gihe nta musore nakundanaga nawe ngo avuge ngo nkunda Vava ubwo rero nyuma bakomeje kubimbwira ndavuga nti wenda bura ubwo Dr. M yavuze ko nkunda wasanga ari we ashobora no kuba atari we ejo hakaza n'undi kavuga ati Vava ndagukunda kandi nzi ko ukunda iki none birahari tukaba twamenyana rero ikimenyetso cy'ibyiza bavuze sinzi icyo ari cyo ariko ndagitegereje hamwe no kwizera Yesu ashobora byose yego base nubwo ujye utekereza wenda nago uyukundana n'umuntu igihe kingana gutya ugatangira ukamugaragaza kuri social media hari igihe nk'undi mukobwa ashobora kuba yamutwara akabara mu gutwara ntago bari uwawe njya mbwira umwami wanjye ntimaze rero umugisha wanjye nzi iminsi maze niryo sengesho ryanjye rya buri munsi nzi iminsi maze sinzi iyo nshigaje noneho umugisha wanjye ikiri icyanjye aba ari cyuma ikitari icyanjye ucyegezeho mu izina rya Yesu ubwo ngubwo nago yaba ari uwawe kuki se basi nubwo atakweretse iwabo kuki atarafata umwanya ngo afate avuga ati wenda reka Vava mwambika impeta arega haracyari vuba ibyo byose kare niba Imana yarabyemeye izabitugezaho kandi niba itarabyemeye icyo nzi cyo nuko buri muntu wese yaremye igihe agihumeka umwuka w'abazima hari ibihe by'umunezero hakaba n'ibihe na Bibiliya yari irabivuga hari ibihe by'umunezero n'ibihe by'umubabaro ibihe byo gusonza n'ibihe byo guhaga ibyo bihe byose tugomba kubinyuramo ubwo rero wenda icyo gihe ntago kiragera ariko simbizi tunakwana ikiganiro uvuze ko ukunda abasore babyibushye niyo mpamvu nicyo kintu wahishingiyeho oya ntago ari cyo nashingiyeho n'abananutse abaye ari we mugabo wanjye nta kibazo ariko nko ku marangamutima yanjye nkunda abantu babyibushye ariko abaye ari umugabo wanjye unanutse ntabwo namwanga ngo mpaka abyibuhe wamugaburira akabyibuha hari ibintu abantu bakora umwe akabyibuha subizi ubwo nibyo wamuhata mpaka hari igihe yaza ananutse ntabwo rero wamwanga ngo nuko ananutse gusa uwo mu marangamutima bavuga ngo nkunda abantu babyibushye ariko Imana igutegurira umugabo unanutse ntabwo wamwanga ngo nuko we wishyizemo gukunda umuntu ubyibushye wenda kw'icyo kintu cyo kunanuka no kubyibuha reka dutange inama abantu benshi bakunda kumpamagara babinsaba urabona mbere nifite 121 ubu ngubu mfite 95 numva ni ibintu byo gushima Imana ahubwo cyane kimwe mu bintu bigabanya ibiro by'umugabo ni stress z'umugore oya yego icyo ntago ari cyo ahubwo stress birazira nabyibushye noneho Vava agufashe neza cyane ahubwo twemera bashaka nk'icyana cy'ingagi urumva ibyo ndi kukubwira urumva dore ibintu bakoresha bashaka kunanuka hari icyo bita green tea bayita slimy green tea slimy igura 5,000 muri alimentation harimo udupaketi 10 agatasi kamwe ku munsi noneho ugakoresha n'indi yitwa Fungric ni bori imeze nk'ifu nazo ziba muri alimentation nayo zikora nk'icyayi uvuga ngo mu gitondo nywa green tea saa sita ukanywa Fungric nimugoroba ugiye kuryama
ukanywa amazi menshi. Hari n'ibindi binini bijya ariko bira binini ntago nkunda kubibwira abantu ko ntago ari byiza. Ikindi ukirinda ibintu birimo amagrese, birimo n'amaglycose, birimo calories. Uzajya ureba wenda nko kuri boto ya Fanta izi za Coca haba handitseho ngo harimo 100 kilocalories. Icyo gihe urumva iyo boro iyo uyinyweye igusigamo ya kilokalori, ayo makilokalori niyo abyara ibinure nyuma ejo n'ejo bundi ukahita utangira kubyibuha. Ni ibintu bigenda bikistoka ahantu kugeza igihe uzabyibuhira. Ni ukuvuga ngo ushaka kunanuka ibyo byose urabyirinda. Ntabwo uhagarika bimwe bavuga ati ngo uhagarika inyama, ngo uhagarika ifiriti. Oya, ifiriti ushaka kuyirya 2 mu cyumweru, inyama ukazirya 2 mu cyumweru, ukarya n'ibindi cyane cyane ibiryo by'imboga. Nanjye nibyo ndi kwibaza kure. Urumva ntabwo wajya kubyibuha ibyo bintu utarabihaza. Nakareka nakamera nkagagarana nakora. Nibyo ndi kuvuga n'abashaka kubyibuha kuko hariho n'abashaka kubyibuha. N'abashaka kubyibuha nta kindi ukora. Ni inverse y'ibyo ngibyo. Ni kurya ibintu birimo amakilokalori menshi. Ukarya nka biriya bintu by'amahamburger, ukarya amasambusa menshi, kandi ukarya buri kanya. Bava uheruka kurya hamburger ryari? Hamburger rya ni biki? Nishobora 700. Hamburger ni biki? Ibyo bindi mu kanya Mike yarari ko. Bira ntago njye mbirya ngewe. Bira bigati birimo ibinyama n'ibiki ntago mbikunda. Bashaka firiti kateguwe neza niteguriye n'utunyama dukaranze nyine twumutse tu. Ibintu byo vango ngo nago narya ifiriti ngo nta mwe mwarazirekera nkanjye se ukabonye ubu ngubu kantera uburwayi gute ko mwagiye mureka shaka. Niko nyikabona ngo karantera uburwayi. Uracyagaharaye. Ni atari. Bava mayonnaise ujya ukarya ariko. Mayonnaise nayo ndayikunda pe. Ariko narayiharaye ndayirya. Ubu rero nsigaye numva narayihaze. Wabaye umwana wo mu bake. Ko yihaze se. Rwose ndayiharara pe. Mayonnaise kabisa nimba yihaze ni neza. So uri kumwe n'umukunzi wawe sibyo? Ariko bakunda kuvuga ko abasore b'i Kigali aragutereta ashaka kugira ngo muzabe mwiryamana nta kindi kintu agukuraho. Uyu musore wisanze ari cyo yashakaga wabigenza ute? Nakiyakira ndetse nakiyahura. Uriyakira ubuzima bugakomeza. Nese byabaye byo mujya mubikora. Umuntu ntuburi mu mutima we. Ubwo nyine uriyakira. Urumva ko ashobora kuba abigukoresha kandi akubeshya. Abakobwa bo mu cyaro twaragowe. Umukobwa wo mu mujyi kugira ngo umubwire ngo muryamane hari ukubwira tutampaye iriya vatiri ntuneri seseme wagisebewe. Yego. Kabikubwira ari seri akabwira tumva bro nta mikini hari niba ushaka ko turyamana mpira vatiri. Undi ati rero niba ushaka ko turyamana hariya ku beach inkoko niki n'ifi mbibone. Nawe twebwe kugura agafata ndagukunde mbonye umukunzi. Ukagenda kubera ubuturage. Ntumenya gusaba agakweto keza nk'akavava yambaye. Ubu nkambaye ari ukubera Yesu wo mwijuru nta musore wakanguriye n'ukuri. Bikarangira nyine uhuye n'ibibazo. Niho usanga umuntu aratwite usuye mu cyaro mugani wa mama ubwegetse. Kandi babandi babikora buri munsi nta gutwita uhuye ni buriya nkunduriya mu mama ujye ukunda gukora ibiganiro yitwa Ndera. Hari umumama ukunda gukora ibiganiro ariko cyane akinjira mu bintu bya politiki. Ninde wa Scovia. Scovia yaravuze ati hari ukuntu umwana aturuka mu cyaro gutyo ukabona rwose mu minota ingaha aratwite nyamara babandi b'i Kigali ugasanga ntago babyara. Ubwo rero icyo gihe nyine iyo wamenye n'uwo muhungu byose uba witeguye kugira gute kubyakira. Ntago mwaba mukundana ngo mumarana amasaha menshi ageraho kubwira ngo turyamane wanki. Niyo yakugurira fanta wagenda muri Oranto n'ubuturage bwose niki ugashiduka ubwegetse mugani. Mugari wa mama wanje. Ubwo rero nyine urabyakira. Abaye ari cyo cyamuzanye nabyakira kuko mukunda ntago namenya ngo yazanywe n'iki bibaye nagira nte nabyakira kandi nkagahekera icyo nakabyariye sinakica. Kandi namwe mumarana amasaha menshi ubwo namwe ntago mujya mwisanga muryamana.
oya ntago amasaha tumara natuyamarana turi kumwe n'abandi bantu cyangwa se tutari no mu rugo. Nk'ubu ngewe iwabo ntahonze ntaba muri ghetto ngo mvuge ngo musanga muri ghetto ye. Muri hoteli. Ubwo muri hoteli ya nta hoteli ndajyana mu nawe. Imana ikamumugisha. Ariko uriba nabonye ni kuri hoteli Deke nta yindi hoteli nzi. Najyanyemo nawe ntayo pe. None se Vava bazamugutwara abakobwa b'i Kigali bashoboye kuza bakamuta. Sinakubwiye ngo azaba atari uwa Vava. Yego. Bazatwara nta kibazo. Ubwo rero hagati yanyu umwe muri mwemba abeshya undi. Ubeshya undi ni numvisha ari Vava kubeshya. Urakoze cyane. Yari uwanjye ntaho yajya. Aya numvisha umubeshya. Ariko n'abatari uwanjye bazatware. Hari igihe najyaga mbwira umwami wanjye kera nkiza i Kigali najyaga nkunda gusenga. Nkamara amasaha menshi ndi gusenga nkabwira Imana nti rero maze mwarandinze butungana barapfuye harabatewe ibyuma harabatakiriho none rero icyo mutampaye ubwo ntacyo nzanyurwa nuko ndi ntabwo nize ngo ndangize nubwo icyo mutampaye ubwo nta gihari ubwo rero Dr. M nawe atari uwanjye ubwo yagira ati yewe yagenda abo nibo bene babari benewe Vava nabonye musomana muri video nukuri ntago atinyuka gusoma umuhungu kuriya ntago rero ari byiza n'ahantu nsengera ntago babikunda ahantu yanyeretse dusengera barabikwihanisha ntago biba ari byiza gusomanira ku itangazamakuru n'umuntu utavuga ngo twajyanye mu murenge ndi umugore we byemewe n'amategeko ndetse n'imbere y'Imana ntago biba ari byiza. Rero ntabwo bishoboka ko wasoma umuntu kuri mutararyamana nibyo bintu tuzi. Hari ukuntu abanyamakuru bavuga ngo ngaho ngo musome ibintu byo gusomana rero ngewe ndabyanga. Nubona ngusomye uzamenye ko ngukunda naributse. Nubona nkwemereye kuza muri ghetto uzamenye ko ngiye gusara. Nubona nkwemereye kuza muri ghetto yanjye havuga ngo ngwino ni karibu Vava nkakwakira uzamenye ko ngiye gusara. Hari abahungu benshi tujya tuvugana nabo batazi ahantu mba. Hari n'abaririza ahantu mba bakahagera ariko ntibamenye umuryango Vava bamunuye. Ubwo rero nubona ndagusomye ngo heka bizu uzamenye ko ngukunda byo gupfa. Ubwo ngubwo uramukunda byo gupfa. None se hari igihe umunyamakuru rega gusaba ngo ni musomane nk'abantu mukundana rero mugashiduka mwasamanya ariko ntabwo ari byiza kwitangazamakuru. Ariko mwibanga ni byiza. Wenda mwibanga ari igihe umukunzi agusanga wicaye aba yagusuhuza akagusoma nko kwitama ibyo ni bisanzwe. Iby'abasirimu. Nakaza gusoma kwitama nakona gasomana kwitama. Ugomba ka muko umunwa gutya. Ntago mbikunda. None ko ari igihe uba wifite nk'aka makeup se yajya kugusama ku minwa kakagukuraho ubwo byo ni ibiki. Iyo shakoshi birimo iki se nazindi ziba zirimo. Mbabarata. Na puderi irimo ntayo. Nta puderi birimo. Okay, nari rwose. Dr. M. Yo. Rero urukundo rwose ruba nago hajyabura abantu baca intege. Ibyo byo ntibyabura. Ninde muntu wigeze akubwira nk'ikintu ukumva kirakubabaje ku mukunzi wawe Vava? Wenda ntawe. Ntawe gusa bavuga nyine baravuga. Ahubwo icyo bakunda kuvuga bavuga ngo ngenda mubeshya. Nicyo gikunda kujya muri comment cyane. Zamura mikoro gato. Nicyo gikunda kuba ikibazo cyane. Bavuga ko mubeshya. Avuga ati ngo Vava ndamubeshya. Umubeshya gute se? Bari mu mitima yacu. Ubundi dore ukuntu ubundi ibintu bimeze. Uyu munsi turakundana. Ariko ejo ntituhazi. Kuki bo bahita barebeje? Barebye uyu munsi turimo tubibagaragariza tunakundana. Ejo katarahawe ejo karahimana barahashaka hiki. Ariko bakeneye no kugira inama Vava nk'umuntu bakunda. Uburenganzira barabufite kandi bemeye no kuvuga ibyo bashaka. Kandi rwose nta nubwo tubabujije kuvuga ibyo bashaka kuko nibiduteza n'imbere. Kuko batavuze nabwo byaba ari ikibazo. Ariko icyo nyine ndi kuvuga ibyo bavuga bibuke ko mu rukundo ntago urukundo biza ku kanya ngo muhite mujya mu murenge ngo mbite mubyara process. Nibategereza iyo process yacu turimo n'uburyo twumvikanyemo bo bazabona ibyo tuzagenda tubageza. No kubyara biri mu mishinga none. Biri mu mishinga.
Vava muzabyarana atarakwereka iwabo ntago byabaho none se ubwo urumva koko ntago byabaho pe ugomba kuzabanza kuza gusura nawe gusura tukajya mu murenge process wamenya umwerekerana he uwo mwuzukuru wajya umujyana ku murenge siko rubisha uvuga wamenya umwerekerana hehe niko navuze kandi byanga bivuze mutagamo urugero wibaze ngo ukaba ufite umwana ngo ukaburaho umurambika ukahita umujyana ngo ku murenge bivuze uko ntabivuze hari ukuntu nk'aba mama ubona bacuruza nk'udutaro reka bari bo ntangaho urugero ugira gutyo ugashakana n'umusore mukaba muri ghetto sibyo wa musore wenda ari muri babandi bavajya kunda kuvuga ati mwana ati rwose mwana nta kintu nibereyeho mwana ati ndi hariya mu ngangi mwana nta kintu ndiho mwana ni danje urumva uwo musore iyo muhuye abamugani wari mu kavumo hariya mu ngangi wenda nawe uturutse iwanyu iyo ngiyo mu cyaro mwese muje kurara ingangi murabanye mubyaye umwana wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu ntaho kuba mufite urumva icyo gihe rero wa mugabo azakubwira ati mwana ndabona kuba wari danje mwana bupowe mwana ndagengeye kureba viye urwo rubyiruko nturuzi urarubona ku muhanda rero uriya iyo amaze kukubwira ngo agiye kureba viye usigara ujya ku murenge ujyanye iki abana umurenge ni wowe wababyaye uragiye ugiye ku murenge ugiye kubaza amabati ayo mabati ntibayaguha nta kibanza urabona wenda na raporo y'amabati yarangiye ku wa mbere w'icyashize uri kumva hari ibibazo biba ku banyarwanda nabo babigizemo iki uruhari ubwo rongewe Vava abana batanu b'uwo muntu uri bumbwira ngo araye ingangi hari hepfo muri Banyahe ntago nzaba byarangiyeyo kandi nzitwa Vava njya nkunda kubwira Imana ni nari uzitwa Imana ntari uzitwa Imana nashatse uzitwa Imana nintanashaka uzitwa Imana hari umuruhuza nawe ubwawe wabigize mwiki icyo mba nshaka gusobanura wabumvise ako bazibereye umwarimu ubona za mujyanama cyangwa umwarimu kabiri ubwo randi buzi kucuruza agataro umugabo akari muri mwana umeze ute wangu ati rwose nta kintu nibereyeho mwana mubyaye umwe nucuruza igiponje cy'urunyanya ku gataro umuha igiponje kimwe kirye nawe urya ikindi ube wihanganye ntuguge umubyara uvuga ngo leta ngo izagufashe leta niyo mwagize igikoroni cyanyu mwe mwagize ubwenge nk'abanyarwanda ako Vava wenda yombi mwarubanda mwari kubona tureke gutesha agaciro ibyo abantu bavuga sibyo nabyo duse nk'ababivugaho abantu bavuze ngo ntago muberanye ese ubundi koko iyo urebye wowe nawe niko abantu bajya babivuga icyo cyo ntago bakivuze nese bavuga ko umubeshya kubera iki nyine wowe ubyimagina nawe bavuga ko umubeshyera iki bavuga ko tuberanye ahubwo ikibazo barangiza bakavuga ati njye ndamubeshya nyine kuki wumva ko umubeshya rero tabera naho mva simbizi asubona atari icyuki cya daji bagiye bavuga kuri couple nuko ese Vava nutuye dutoma basi ajya kubwira ukumva koko agukunda esheri nta mitoma myinshi y'ibinyoma agira niba akubwiye ngo aragukunda nibyo niba akubwiye ati ntago naguhemukira nibyo naho ibintu byo ngo nzakujyana mu ijuru ngo nzakujyana ngo muri Amerika ngo nzakujyana he ntabyo ako yakwise kokonati uzibwira rero uzi ibintu muri kokonati nagiye kubigarura barabibujije mbese iteye isesemi umusore akaza akagutera imitoma Yesu we umva bari hatari muri kokonati havamo amazi hatari mu mazi havamo amazi wenda no muri Vava harimo amazi yego amazi yari yayabonye none kandi koko bijya bishoboka kokonati ntabwo ibamo amazi yo kokonati ni urubuto mbese abantu benshi bishimira bakunda bakunda ubamo ji imbere ntabwo ari amazi wumva ko ari ji avamo amazi hari ukuntu ngo umuhungu gutya yitegereza umukobwa turiya mukobwa ariko ashobora kuba
ayafite ubwo wenda abahungu barahari babaze nge simbizi barahari aho ku ruhande ubabaza aba bahungu sinzi ibyabo je ubwo Dr. Imu arakwitegereje ahubwo reka mubaze nese si nguwo ubwo aramwitegereje nababaza nari ariko nawe nabaza nese witegereje Vava uravuga ati uriya mwana ashobora kuba afite amazi rwose igihe cyo nabonye nuko azi koga mu nyanja gusa byo koga mu kivo ngo uzi koga mu nyanja sinanajyamo mu kivo jewe abo bagenda ntibagaruke bakajya koga bakarohamo ngeze najyayo ese ko numvishe wa muganishero wasobanutse cyane utuntu ngo yavuga ibintu nanjye nazi ibiki se utuntu yavugaga ibintu byinshi harya bya biboro ngo urya ngo bibyibushya byita ngo iki green tea green tea uduki kuki yari yagusohokana basi akakugura kamwe muri utwo ngutwo nje nikundira pizza n'amashokora numva yagusohokanye nitwo tunakugurira nibyangurira kubera ko abanavuga ngo ariga ntinya no kumubwira nti ngurira ibihenze ndavuga se umuhungu w'abandi yavuga ngo ndi kumukura wenda niyigira ubwo rero shangiye gukura n'umuntu birananira rwose nshaka kukubwira ngo unzanire ngo ikintu ukaba wansarana ngo uranza ngo ndakuzanira iki ngo ko nta mafaranga nifite kandi unzaniye n'agashokora ka 300 mbona ari urukundo mbona ari urukundo kavuye ku mutima nuko bimeze Dr. Imu none urebye wowe ngira nk'ibintu byiza umaje kubona kuri Vava kuko tunavuga ko muri mu gihe cyo kuba uri kugenzura undi ureba imico ye iki isi tw'abana ibintu nk'ibyo kandi Vava wenda dusanga dufite ukuntu tumubona twebwe kuri social media n'uburyo reka wenda mbisubiremo sheri wanjye ni umuntu mwiza nicyo kintu cya mbere ateye neza yambara neza kikwiza urumva ikindi nk'imbere ni sawa cyane nk'imbere hehe wa mugani nk'imbere mu mutima mindani abantu mutekereje ntago ariho ntabwo uramurakaza akagutuka oya tujya turakaranya ariko nta gutukana kubaho ni ugukomanya amahembe gusa nyine bigahita birangiriraho se Vava agira amahembe ntabwo uzi imigani ntazi ibana zidakomanya amahembe ubu mujya mushwana bibaho ariko ntabwo ari ibintu bikururuka nyine ngo bibe ibintu birebire ibaze mwashwanye noneho washwanye n'umukobwa mwiza nk'uwo nguwo ibaze niyo mpamvu nanjye ntabwo nasinzira nongeye kumuvugisha ntabwo bibaho nakubeshye wowe kararaho kubi ariko Vava ubu ngubu iyo utari kumwe n'uwo muhungu usigaye wumva umeze uti ntibisanzwe pe ntabwo ujya umukumva tubaye turi kumwe namenya ngo ari ku ishuri nese ari ku ishuri wavuga ngo uramukora ku ngufu nyine uba ubona ari ibisanzwe nyine ariko ukavuga ati hari umuntu dukundana hari umuntu uhari dukundana ni nta turavugana ndamubwira ko se mukumbuye uzi ko nyine hari umuntu uhari ariko mubaye mutari kumwe nabwo nta mbogamizi ibihari kuko uzi ku isaha muri buvugane cyangwa mugahura sari igihe ajya yibagirwa kukuvugisha ukabona aratashye ariryamira no kukuvugisha ngo akubaze ukuntu umeze ashobora gutaka iryamira ntamamagare kabisa kandi we ntabwo ujya ubikora simba nananiwe simbizi niba yananiwe ariko ashobora gutaha akaryama ariko ngewe ntabwo nashobora kuryama ntamuvugishije akenshi na kenshi nijya umuhamagara tu ni ukuri kenshi na kenshi nijya umuhamagara ni ijoro ryiza mu ijoro ryiza byabyita kwizirika ku muntu iyo umukobwa umuhamagara buri gihe wenyine umva ngenda amuhamagara baririmba ngo uwo nkunda ni wowe unifuza ni wowe ubwo niba dukundana ni wowe wenyine turaba dukundana mu gitondo nshaka ngo tuvugane ku manywa tuvugane nimugoroba tuvugane ubwo rero umuntu wifitiye abandi navunika cyane yego navunika cyane kuko ni wowe mba mvugana nawe urumva nyine buri mwanya mba nshaka ko tuvugana ubwo si ibyo bintu urabishobora mwana
Ese sindimwe imbere nyine iyo ngiye nkicara mu mutima bana biranshimisha nanjye. Ubwo araguhamagara buri kanya kubaza umeze ute, iki wariye, ibintu nk'ibyo cyane rwose, ibyo nta kibazo. Rambwa ati sanda navuye ku ishuri. Iyi saha yo ndaba ndi mu ishuri ntago turavugana. Tuba twahanye amasaha. Nese mva nkubaza nk'iyo bibaye ngombwa ko ari nk'ikindi cyana ugira gahunda nacyo bigenda bitugu ko numva guhamagara cyane. Icyana kimeze gute? Ikindi cyana Shobora kumbeshya ngo yagiye ku ishuri wenda atariho yagiye. Ahubwo wenda ibyo. Icyana se kivuye. Icyana se nta cyabura ku ruhande gutyo. Nese ko numvise we na Vava mutabikora. Nta kibaho. Tekereza ko kuba atakujyana iwaba ari iki, hari n'igihe aba yarazanye benshi. Avuga ati kuva hari uwo nazanye nongeye nkaza n'undi byaba kavuyo. Nabyo mbitekerezaho. Vava uramutse muri kano kanya ariko kubeshya ari kubitekerezaho. Uramutse muri kano kanya ugiye kubona ukahita ubona umusore uri tayari azanye n'ababyeyi we none akaza avuga ati va muri kuri uwo musore ngwino. Mbaye mukunda nkamubaza ngo tuzajya mu murenge ryera akambwira ngo nta bihari. Cyangwa se nkamubwira ngo nyereka ababyeyi bawe ati tegereza nzakubwira. Ari ibintu bifasha igihe kirekire. Hakazomuka avati mfite inzu kandi nguno nkwerekana famiye yanjye niyo yawe. Wakigendera. Uko wundi abakubeshya agutega iminsi muri make. Abantu bagira ibintu bakundira abandi bitandukanye. Urumva wenda uwo mutipe ushobora kuba aramubonye ariko mbere wajya kuvuga ngo nimba nguri umwana ngo nimba uri umuntu uciritse kunana n'abaciritse. N'ubu ngubu ndabivuga. N'ubu ngubu ndabivuga shadi mbazi n'ujye ubivuga neza. Yaranamubwira ati ariko Vava ubu akunda kwivugira ko avuka mu bakene ari uwo mu muryango ukennye ati nawe akabyivugira. Ati ni gute uza ku itangazamakuru ukavuga ngo murakundana kandi iwanyu ari mu bakiri. Ubwo rero mbese nawe sinjya mbimuhisha ndamubwira nti twebwe iwacu ntabwo turi abakiri. Rero nimba bita inyuma y'amatwi ye nimba biha agaciro ntago mbizi ariko ndabimubwira. Ibyo by'ubukene n'ubukire ntacyo bivuze bundi muri iyi si turimo. Ikintu cya mbere ni ukuba mukundana muhanye amahoro. Icyo ni ikintu cya mbere mufite n'ibizabatunga. Ibindi byose ikazabiba rwose. Dr. mu mishinga yemeze gute rero? Imishinga yanjye ugombaje imishinga yanjye kuri sheri wanjye. Ya mishinga mu buzima busanzwe. Imishinga yanjye ku ruhande production isanzwe no kwiga. Hari abantu bakunda kumpamagara ngo bakeneye gukora amacano. Nayo mbona yabakorera abakeneye publicité za audio tukazikorera no tuvisualizer wenda z'ubucuruzi n'ibiki tukanaba promotingira byose ibyo turabikora. So tuhita tubaha namba yacu mwadusangaho ariyo 0789 platform zo mwadusangaho ni Vava TV Show na Dr. M Official TV. Imishinga yawe n'umugore wawe? Imishinga yanjye na madamu wanjye biri cyari muri process. Mu minsi mike tuzabatamo akuncenke. Nawe n'umugore wanjye reka da arakwihakanye ngo nta mpeta arambara. Wabonye murana yambara iki kibazo koko zahera mu kirere ariko. Reka nkubwire hari ikintu gikunda kuba ku bahungu no ku bakobwa. Iyo uterese umukobwa abahungu benshi baba batarabibonaga ko ari umukobwa mwiza. Ndabizi cyane. Bava nyuma ko uyu muhungu amaje kwigaragaza ko mukundana ntago byatumye n'abandi bantu baguteta biyongera cyane. Burya umusore niyo yabakubeshya ariko naza kwitangazamakuru akavuga ngo nkunda runaka uzapfira ifiyeri nanakubeshya uzihangana uzaza abandi banda mu gipengeri uzapfire rya fiyeri uzarigendane. Burya umuntu yakubwiye ngo aragukunda ujya urinda rya jambo ni ijambo rikomeye. Wowe uryakira uzajya uryakira neza we niyo cyaba ari ikinyoma kimurimo.
ariko nari kubwira rya jambo ngo ndagukunda hari abantu barenze 100 bari kuryumva uzamwubahira icyo ngicyo. Okay, nibyo nanjye nandi kuvuga ko nyine iyo umuhungu atangiye kuguteta bituma n'abandi batipe nabo bahita bashaka nabo muri Amerika bahise batezamo kuko arabonye ibyiza bye ngo nafata indege ngazi ngo bahite muri Amerika ariko reka mbavugeho harabo yasanze nkundana nabo hari umuntu ariko ntago nkunda kujya uzana abasheri rero bamba bafana bacu mu itangazamakuru ujye umubari bagende hogati uyo ntago ari umufana nkunda kumuzana mu itangazamakuru kuko ari abantu baneye inkunga cyane niba guhaye bigeze kunyohereza miliyoni n'ibihumbi 100 uwo hanze noneho ndananirwa kuko nge ntakunda muri Amerika urumva ko yari umunyamumaro ukomeye mu buzima bwanjye noneho rero uriya mubyeyi nawe twamenyaniye ku itangazamakuru arambwira ati nakubonye mu biganiro ndumva ndagukunze aba ari inshuti yawe kuko ntago ndamubona n'amaso yanjye ngo uvuge ngo uramwanga ngo kuko nsanga musomana mwana nasambanye ntago tumuzi n'umuterankunga wacu ku buryo navuga ati rero Vava naragukunze ibiganiro utanga njye numva twabana ni wumva tutarana uzanshakire undi mu Rwanda ariko ndabakunda rero yuze kumuzanamo ngo ni wa musaza w'imyaka 50 ntago abikunda kandi ejo nshobora kugira ikibazo nkamukeneraho inkunga ako ugiye kumuzana mu biganiro nyine birebekana erega aba yafushye oya ariko mba nanafushye nesumva atari oya ubara ababyeyi ntago mbazi inkomoko yabo ni Bugesera ariko nabantu nyine bamfashije cyane we nabo bahungu bi ye nabantu bamfashije cyane kandi n'uyu munsi bakimfasha n'umuryango ukomeye cyane rero ntago nkunda muri Amerika kubayo nkunda gutemberayo ibintu byo kuva rero ngo nagenda ngo nkashakayo ntago mbikunda ibintu byo kurira indege ngo ndagiye umugabo mama ntamuzi nuwo nsanze sindamubona gusa ni kuri telefone gusa tuvugana rero nyine mba numva ikindi kimbera imbogamizi nkunda mama cyane nkunda mama ndavuga ngo ahantu najya mama karwara simbite mbona imodoka ngo ngende nje kumureba nabyo bimbera imbogamizi kandi hari n'igihe umugabo umushakaho wamubwira ati se nza n'umubyeyi ukumva ntago ari kubikunda ubwo rero mama ndamukunda ndi bucurabwe yaraturuhanye turi abana bataraturira turakura nta papa dufite mbese mba numva nagenda mbere nzamuherekeza nanjye nagenda mbere akamperekeza kandi nkumva ko igihe azaba ashaje nzakenera kumenya ko afite isanduku nzakenera kumenya ko yambaye neza ikanzu yera nzakenera kumenya yuko bamushyinguye neza ubwo rero nicyo ndebaho nkavuga ngo mana ubu bukire bwo muri Amerika burahari cyangwa se ntibunahari ariko se ndagerayo nzajye mbwira umugabo ngo nyishyurira indege buri munsi bikunde ubwo rero izo nizo mbogamizi zose ndebaho ariko sinzi aho umwami wanjye azanyerekeza ubwo rero aho azanyerekeza hose ariko ntago hanze makuru utazi ngo yanga icyo akunda iki ubwo rero ntago nahita nshiduka koko ngo ndagiye ariko mbere ya Dr. M hari abafana banjye bagira icyo bamfasha mu buzima ku muziki bankorera indirimbo rero ntago azajya bazana mu biganiro ngo naba basaza b'imyaka 40 ngo kubushize wabivugaga narabivuze kugira giti cyangwa se waranabihinduye ntiwanabimbwira turi kumwe nkavuga ni sheri dore no muntu wenda arampamagaye n'urugero kuko turi kumwe ariko ambwira gutya na gutya ariko ntago bya bintu wa muntu yambwiye uzajya ubizana hehe oya umva kuri inshuti yanjye manza wumve ubushize turi hano kwa Bakti we wabyivugiyeho ubwawe unabivugaho mu ubwo buryo turi kwa Gerard kwanza narabivuze nyine ngo bivuze ngo ntago najyayo ariko ntago wabizana ngo ni wa musaza ngo w'imyaka ngo 70 herutse uvuga ngo ni 70 oya uratuza bariya n'ababyeyi bagiye batumenya mu buryo bwo kuzamura impano zacu ariko akashyiramo akantu ngo kukerenzamo akantu ngo ubishatse ngo twabana yego bishatse nyine twabana kuko nkunda ashima ibiganiro ubundi yambwiye ngo nkundira ibiganiro nkora ashima bya biganiro ariko noneho kumva ko navuze ko ntazajya hanze noneho we yakumva ko akantu navuze ko ntazajya hanze akavuga ngo twabana ubikunze ariko utabikunda ukagira ute ukazandangira undi ubwo rero nimba nakubwiye ni hari umuntu wamamaye gutya na gutya ninkubwira ngo banambwiye ngo nimba hakabiza uzaza ubivuge ku itangazamakuru gusa nabyemera wowe
nahita nshaka arambwira ngo ni muha akabizo uzaza bivuge ku itangazamakuru nashaka inkoni nkanamukubitaho rero bariya n'ababyeyi bacu barakoze baradufashije kandi n'ubu ubufasha bwanyu ndacyabukeneye rero Imana izabagezeho icyo yabageneye na Vava imugezeho icyo yamugeneye ariko imbogamizi zanjye zo kujya hanze n'izo ariko nawe ukazatanga akabizo mu buryo bworoshye kandi ngo ntago abikunda urashobora kuguhamagara akavuga ati Vava sheri wanjye ati mpa akabizo sibyo wenda ndi kumwe na sheri noneho nkaba nabwira sheri ni sheri uno muntu aravuze ngo ni muha akabizo nese musheri azabiremarira habizane ku itangazamakuru kare sinzi umuntu wanyuza simusi noneho njya kuramara na Pepe yarangije agira ngo none se ibyo nacyo azavuga ngo hari abantu bahaye bavutubizo mu muhanda kabampere mwami wanjye ntajya ukina iyo mikino oya nabereka uko yagiraga noneho mwe muba mugize iyi ntibagiye kubona mbona agize atya nanjye ngira gutya gusa oya njye nagize gutya gusa turi mu kiganiro cyagiye hari ukubona abakobwa umukobwa ahuye n'umusore yikoze hano ku bintu bye ashyize ku musore njye rero bira bintu niba ari ubuturage bwinshi mugiye mumbabarira nukuri naturutse ahantu kuri mugiye mumbabarira mutoka mbari naturutse ahantu kure burya mba nzi ko hari ibintu mbese ushobora kwisanzuraho n'umukunzi wawe muri mu cyumba cyabugenewe apana imbere y'ababareba bagiye batandukanye Nibyo rero ibintu mujya mukora mu cyumba mwenyine ntabwo ari ngombwa kubikorana n'abandi hari ibintu ukwiye gukorana n'umukunzi wawe mu cyumba cyabigenewe n'ibyo mukwiye gukorera hehe imbere yabo musengana imbere y'inshuti zanyu za buri munsi mbese hari ibyo mukwiye gukorera nk'ubu imbere y'abafana banjye nk'aho dusengera ahantu sheri yanyeretse ngeraho bakavuga ariko sheri ibintu byo gusomana na sheri wawe ku itangazamakuru nabyo ntabwo ari byiza si wumva ko bamusengana babanyujije mu ijisho none se iyo muri mu cyumba muri kubikora mu ibanga dukora iki ese si umaze kuba ko hari ibyo mukora mu ibanga aho abantu batareba oya ni urugero navuze nibyo uri kumwe n'umukunzi wawe muri mu cyumba cyabugenewe mugomba gukoreramo amabanga yanyu ntabwo ni ngombwa ngo mikore hehe ku karubanda rero njyewe sindagere ubwo njyewe mvuga ngo ndinjira nawe mu cyumba bambwira ati mu rugo ngaha injira ku buriri bwanjye wisanzure mu cyumba ntabyo nzi Vava mbese ndumwere ku Mana nagira ngo numve nimba ajya kubabaza ariko ubwo mutarabikora ntabwo yakubabaza ubwo rero nuko biba bimeze nyine muri makeya ibintu byose ni ukwigengesera ukara ko ntawe ukomerekeje ukavuga atese wenda ndi kugenda nsomana na sheri wanjye ntawe ndi bukomeretse ntawe uri bubona avuga ko nasaze ntawe uri bunyitura uraya wenda ntari narwo ugomba kwiha agaciro mbese nuko bimeze reka dusoze rero dusoze ndumva twasoreza ahangaha dusoza Vava gira ikintu ubwira abantu bagenda bavuga amagambo atandukanye kuri couple yanyu ubabwiza ukuri rwose njyewe rero ntabwo njya nkunda gukomeretsa abafana banjye abafana banjye bafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo bashaka nk'ubu ngubu baravuga bati muzagaruke ku itangazamakuru mutubwira ngo umwe yamenye iwabo wundi undaza umubyeyi wundi urumva ko icyo kintu bavuze nanjye ari cyo kindi mu ntekerezo ubwo rero ndabashimira cyane nyuma y'ibyo ngibyo tuzabikora ku rwanjye ruhare numva byakorwa ariko sheri we nta biba bimurimo tuzabikora kandi nibidakunda akaba naho gutandukana nawe Imana izangeza ku wundi mugisha yangeneye ikindi ndashimira abafana banjye inama nziza baduha ndazishimira cyane abantu bo hanze batugaragarije urukundo bo muri Amerika bagenda bavuga ngo tuzabashyigikira tuzabatera inkunga Imana nimfasha akambwiza ukuri akanyereka famiye ye muzadutera inkunga koko ariko nihabaho gutandukana ntayimenye nabwo Imana izangeza ku yindi yangeneye nimutandukana suzarira abafana banjye nimutandukana suzarira byamubabaza umuntu uvuga gutya
kuko nkunda famiye. Umugabo akomeje umusore akomeje kwanga kunyereka famiye ntago nabana nawe. Urumva haba harimo ikibazo. Wajya kwa muganga nyuko ntumubone ngo akugereho haba harimo ikibazo. Niba wajya kwa muganga muramukazi wawe ntakuzanira igikoma haba harimo ikibazo. Umuryango rero ntago nakemera umusore wo muri uwo muryango. Ntago njya nshobora ubugome n'urwango. Sawa murakoze cyane. Sawa sawa.